Hallelujah. Twongeye kubakira muri iteraniro ry'uno munsi. Ni umunsi wa 21 mu rugendo rw'iminsi 40 turi kugendana n'igitabo cyo kuva ngo turi kumwe n'igice cya 21 mu rugendo rwo kubohoka, mu rugendo twise operation kubohoka. Imana ishimwe. Turakwakire rero wowe uri kumwe natwe uno mwanya, uri kudukurikira kuri YouTube cyangwa se kuri audio. N'umwanya tugiye gukomeza twiha Imana, ducane muri kiriya gice cya 14 twumve icyo Imana itubwira. Reka dushime Imana. Mwa Imana yacu, turagushimye kuri kumwe natwe, turagushimye ko utugirira neza, tugirira neza, uduha n'ibihe byiza, uduha n'ijambo ryawe Imana. Buri munsi wohereje ijambo ryawe ngo ridukize. Turagushimira ijambo twumvise ejo ku munsi wa 20. Turagushima n'ibyo ugiye kuduha. Nyagora ku ngoma ntago ari igihe gusa, ahubwo ni ijambo duha rya buri munsi ridukiza, rituboneza. Ndasengeye buri umwe wese ugiye kumva rino jambo, buri umwe wese ugiye kubana natwe, ufunguye telefone ye cyangwa se mashine kugira yumve ikivugana nawe. Ndasenze ngo umugirire neza. Ndasengeye umwanya tugiye kubana hano, Mana turagusabye ari wo kuyobora, ari wo kuganza, utegeka imitima yacu, utegeka gahunda zose zibe zose mu bushake bwawe. Urakoze kumva gusenga kwacu. Ni mu izina ryawe gera Yesu Kristo twizeye. Amen. Reka twakire abaririmbyi badufashe kugira ngo turamye Imana, tutegure imitima yacu. Yeah.
ishimwe cyane Imana ishimwe ko iri kutugirira neza Imana ishimwe ko iri kutubohora uru rugendo gye nongiye guhishurirwa Yesu wundi busha nongiye kumubona kuva mu kitabo cya mbere cyo kuva mu gice cya mbere kugeza kuno munsi mu gice cya 21 ndimo ndabona Yesu ndibuka Imana isanga Mose yaramubwiye uni nwe nitwa ndiho nongira kwibuka icyanditswe kuri muri Yohana 8:58 Yesu yabwiye abigishwa be ngo Abraham atarabaho ndiho abantu abisirayeli birabatungura ngo arigereranyije nawe yisi imana ariko yariwe cyagihe asanga Mose yariwe cyagihe umwana w'intama bacungura basiga amaraso ku manyirizo z'imijyango yari Yesu nongiye kubona Yesu bageze mu nyanja itukura ngo yababereye nk'inkingi y'igicu yababereye umucyo abakubisirayeli yababeraga umucyo ariko kuba ku banyagiputa babakurikiraga akababera umwijima bageze bambutse ubutayu babura amazi bageze ku mazi babona amazi arashariri amazi ni nk'ubuzima ayongera ababera uburyohe akozamo Mose akozamo ya nkoni ye y'amazi ababera uburyohe Imana ishimwe bakomeje babura amazi mu rutare ubutayu burabica babura amazi baranyoterwa nabwo yongera Mose aramanibwira Mose ngo akubite ku rutare ariko Kristo yongera burutare ababera amazi yo kunywa bikomeje bageze mu ntambara bimereke babatakiye babatatse bagoye Mose ngo yamanika amaboko nkuko natwe no munsi turi kumanikira amaboko Kristo nkuko natwe muri iri rugendo mu ntambara duhura nazo za buri munsi zaba ari intambara z'isi zaba ari intambara z'umubiri zaba ari intambara za Satani iyo dutakiye Yesu atubera ibyiringiro Imana ishimwe none munsi ejo turakomeza dusengera muri byo twize umunsi w'ejo ku munsi wa 20 baratubwiye ngo maze kumva iki tumaze kumva byinshi keretse utagira gutwi keretse utarumvise twumvise byinshi nawe mvuga kare ngo keretse utarashatse kumva ariko washatse kumva yumvise byinshi ufite umutima wo kubohoka Imana irimira mu buhoro waba ubishaka waba utabishaka upfa kuba gusa ufite wowe wihaye Imana urabohoka ku minsi 21 ni myinshi Imana irakugirira neza irakubohora mu ntekerezo irakubohora ku byaha ejo bundi twaje tuganira na madame mu buhamya ati ndumva ngenda mpinduka umunsi ku wundi nanjye rikomeze ndizera ko nawe uri kugenda uhinduka reka dusenge Imana kugira ngo nkuko ijambo twize umunsi w'ejo rivuga ngo tugira gahunda igice cya 20 twize ejo amategeko Imana yayizanye ibwira abantu bige kugira gahunda mu buzima natwe pastor yaratubwiye ati wandike ijambo gahunda ngira ngo muravyibuka nibutse ijambo riri mu Batesalonike 2 mu Batesalonike ba mbere aho Mose yabwiye Batesalonike ba mbere 5:12 ni Pawulo yandikiraga Batesalonike arababwira ngo mucyaha bica gahunda Imana tugire neza tureke kwica gahunda mu murimo tureke kwica gahunda mu rugo haba mu kazi tugire gahunda tube muri ordre yewe no mu gusenga tugire gahunda reka dusenge kugira ngo Imana iduhe gahunda mu byo dukora reka dusenge kugira ngo dutinye kandi Imana Dawidi yaranditse muri Zaburi 2:11 ngo mukorere Uwiteka mutinya mu munezerwe muhinda umushitsi twige gutinya Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi reka dusenge Mwami Imana yacu ijambo ryawe ni rizima ijambo ryawe ni inkota icyaye ya mugiyombi Pawulo nikavuga ngo rirahungaranya rigatandukanya umubiri n'ubugingo rigatandukanya amagufa n'umisokoro ijambo ryawe ritanga ubuzima reka tubonurire ubuzima mu ijambo ryawe nkuko wagaragaye mu rugendo rw'Abisirayeli bava muri Egiputa ni kuri Imana yacu ni kubana natwe mu rugendo rwo kuva muri iyi si y'ibyaha rwo kuva muri Egiputa kwa Satani rwo gucungurwa Mana no mu rugendo dukomezanya mu butayu bw'isi kugeza tugejeje Kanani duhe kukwizera duhe kugutinya duhe Imana gukora tutakumenyera turinde kukumenyera kukuri Imana jambo rya iravangura umuriro ukongora duhe kukwegera dutinya duhinda umushitsi dukorera Uwiteka dutinya munsi ku wundi duhe kugutinya Mana duhindure rwose turinde kumenyera turinde rutine mu buzima bwa Gikristo
duhe guhinduka abasha nk'uko umuririmbyi yaririmbye ngo mpisemo ngoranyizwa no gushingwa mu gakiza. Duhe guhinduka abasha umunsi ku wundi. Uru rugendo rwo kubohoka, ngwino tubohore Mana. Tubohore ku byaha, tubohore ku kamenyero, tubohore kutagira gahunda, haba mu murimo wawe, tubohore Mana. Nk'uko ijambo ejo ryatubwiye, uduhe kubaha abajene baturimo, abana bacu natwe turi bato, ari abaturera mu buryo bw'umwuka, ari abaturera mu muryango. Nk'uko ijambo rivuga ngo ubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu isi, ibyo niryo tegeko kujya mbere ry'umugisha ryo kuramira mu isi. Uduhe kubaha ababyeyi bacu, niko ijambo rya ryatubwiye ejo. Uduhe kubaha ababyeyi bo mu mwuka, batureberera, abadusengera Mana, babandi uhe ijambo ryawe batuzanira ubutumwa, nk'uko Mose yamanukaga buri munsi cyangwa akazamuka ku musozi agiye kumva icyo Imana ivuga ku bwoko bwe. Natwe duhe gushyigikira Mana badusengera, nk'uko Mose yananigwaga amaboko bakamufata cya gihe bari mu ntambara. Duhe kubafata amaboko, duhe kubashyigikira, yaba mu buryo bw'amafaranga, turinde ubugugu, ibikeneye amafaranga tuyatange, bikeneye gusenga dusenge mu izina rya Yesu. Duhe gusenga tutisengesha, duhe gusenga Mana ubuzima bwacu, ubuzima bwusenga atari gusa kubikora by'umuhango. Bane natwe Mana, wongere uhindure ubuzima bwacu, wongere utugenderere, tugendere mu bicuku bya nijoro Mana. Twigishe gusenga ku manywa, twigishe gusenga nijoro, twigishe gusenga twiyiriza, twigishe gusenga dusakuza, twigishe gusengera mu mutima. Ngwino tuhindure rwose Mana, ngwino duhindure, niwe dutegereje Mana. Kandi warakoze, n'ubu uri gukora, komeza ukore Kristo. Jambo ryawe riratubwira ngo Data arakora kandi nanjye ndakora. Ndabizi uri ku murimo Kristo, ntabwo waduhamagariye ubusa. Urimo urahindura benshi, urimo urahindura abahomega, urimo urahindura inshuti zacu, urimo urahindura igihugu cyacu, urimo urahindura Mana aho turi mu izina rya Yesu Kristo. Natwe duhe guhinduka. Urakoze kuba kumwe natwe, urakoze kubw'ijambo ryawe, urakoze kutugirira neza, urakoze nyaguhora ku ngoma, wira ukomeze wiyima ingoma mu mitima yacu. Dusabye bikibyeshura biduhera ubuntu. Amen. Imana ishimwe. Reka dusengere n'ijambo kugira tuvuge ijambo ry'uno munsi. Mwami Imana yacu, turagushimye ko uri kumwe natwe n'uno munsi wa 2021. Turategereje kumva icyo uvuga, tuguteze amatwi rwose. Icyo uwo wahishuriye umukozi wawe, umwe kukivuga cyose, ntagire na kimwe asigaza. Satani namwibagize mu izina rya Yesu. Umukoresha uko ushaka, uduhishurire ijambo ryawe Mana. Natwe tuteze amatwi kugira tutaba kumva gusa, ahubwo duhe no kumvira. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Karibu Pastor. Imana ishimwe. Dani arakoze. Nibyo gusenga hari igihe bizana amarira, bizana gukorwaho uko umwuka aba abiyoboye, nubwo agaheka abaye gatoya, buriya akomeza yari kumeneka byanze bikunze, kandi abigirira twese ubwe natwe. Yesu ashimwe. Tugeze ku munsi wa 2021. Ni byiza. Ndiho ndabwirwa ngo hari abakristo batazongera kuba babandi. Haleluya. Bene Data, ndiho ndabwirwa ngo hari abantu baza kuva muri aya mazi, muri iki kidendezi, bahindutse pour de bon, bamenye Imana kuko batari bayizi, bahishuriwe Imana iyo ariyo, bahishuriye ya Mana yabakijije iyo ariyo. Niko ndiho mbwirwa, kandi niko biza kumera, kandi ntibipfa ubusa iyo wumvise ukumvira Imana ukiboneza. Yesu ashimwe cyane. Igice cya 2021 rero, mu ijambo rimwe, aya mategeko kuri 2021, we musomyi wa Bibiliya, ndagira ngo nkubwire icyo avuga. Aya mategeko avuga, aya ane ya mbere avuga relation yacu n'Imana, avuga ukubana n'Imana wowe. Amategeko ane ya mbere. Atandatu ya nyuma avuga uko ubana n'abantu. Tekereza kujya mu Imana ifata umwanya wo kujya ngo ikwigishe ngo n'uburyo ubana n'abantu, n'uburyo uba muri community, mbifiteho umutima. Ndabireba. Yesu ashimwe. Ariko ufata iki ngiki, kuko umwanya umbana muto, simbashe gusobanura umurongo kundi icyo numva n'uko Imana inyobora, cyane cyane ko tugirira audio, abumva audio ngo itabaremerera. Ndagira ngo mbabwire ngo ntushobora kubasha kubana n'abantu. Iki Imana yashatse kutwereka, ntushobora kubasha kubana n'abantu, kugira relation nziza na mugenzi wawe muri community, kandi utabana neza n'Imana ntibishoboka.
ubusabane bwawe n'Imana, uburyo ubana n'Uwiteka, uburyo ubana na Yehova, uburyo ubana na ndiho, nibwo bukujyana kumenya kubana n'abandi. Ni nabwo bushobora gutuma wumva iby'Imana iri kuvuga. Naho ubundi byaba amategeko. Byahinduka amategeko, ukazabura uregera, ukavuga uti amategeko ni menshi, ariko ndagira ngo nkubwire aya mategeko nayo kukurinda ubyumve. Ntabwo ari ayo kuvuga ngo guca urubanza no kureba ibyapfuye, no. Ni bariyeri, arakurinda, akubwira ibyemewe n'ibitemewe. Byuyubaha mu izina rya Yesu. Reka dusome, ndasome imirongo mike cyane. 21, 18, 19, ndahasoma, hanyuma nsimbuke. Abantu nibarwana, umwe agakubita undi ibuye cyangwa igipfunsi, akabitwara akabirwara iminsi ariko ntapfe. Nasindagirira ku kibando, uwamukubise ntazagibweho n'urubanza, ahubwo azariho iminsi uwo nguwo amaze arwaye, kandi amuvuze arindakira neza. Mwene Data, tekereza ayo magambo. Hanyuma noneho reka nsome 33 kugera kuri 36. Haravuga ngo umuntu nasibura urwobo rwacukuriwe kubika amazi cyangwa narucukura ntarupfundikire, inka cyangwa indogobe ikagwamo, nyirarwo ariho icyo iguze, ahe nyirayo izo feza, intumbi ibe iya nyir'urwobo. Inka y'umuntu niyica iyundi igapfa, iyayishe bayigure bagabane ibiguzi byayo, kandi n'intumbi nayo bayigabane. Cyangwa nibimenyekana yuko iyo nka yari isanzwe yica, nyirayo akaba atarayirinze kandi yari abizi ko yica, ntazabure kurihaho indi intumbi, ikaba iye. Imana yacu ishimwe cyane. Munyemere nsome na Matayo. Byose ibi bintu byose biratujyana muri Matayo 22. Ndasoma umurongo wa 36. Ubyumve nshuti, Matayo 22, 36, ndangirize kuri 40. Mwumve. Umuntu yegera Yesu aramubwira ati, mwigisha, itegeko rikomeye mu mategeko ni irihe? Yesu aramusubiza ati, Yesu ubwe, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, ubugingo bwawe bwose bubibemo, n'ubwenge bwawe bwose bujye mu gukunda Imana. Iryo ni ryo tegeko rikomeye ry'imbere y'ayandi. Irya kabiri ni iri, ni irya kabiri rihwanye na ryo, urumva arabireshyeshyeshye, ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. 40. Muri ayo mategeko yombi, amategeko yose ariko n'ibyahanuwe niyo yuririraho. Mana Data, tugwaye icyubahiro, amagambo yawe nayo wahumetse, humekera kuri mwene Data, mpumekeraho nanjye mwami ndagukeneye. Tubwire mwami, uduhindure, utubohore mwami bidasubirwaho, utwigishe ibyo wahamije, utwigishe ibintu udari buhindure ngo nukubera ko byatunaniye, utwigishe ibintu ahubwo tuze twiruka tugusanga ubidushoboze. Ushimwe, uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Donc tubonye amategeko uko ameze. Umutwe uravuga ngo andi mategeko y'Imana. Mwene Data, nongere ngusabe, mbabarira, wunamuke ku iliste y'ibyo usaba. Wavuye muri Egiputa, intambara ya Farawo warayibonye, waratsinze. Unamuka aho hantu wumve ibintu Imana iri kwigisha. Unamuka wumve ibintu Imana ishaka kubaho, bishobore kuba bigukerereje kuri uwo musozi, kuko wamye mu rusengero haraho, uzi ko Imana koko ari yo kuguha ibyo ukennye. Hindura aya masengesho, uhinduke. Imana nta mwenda ikurimo, ikuvanye muri Egiputa. Ibindi byose nuyumvira uzajya ubibona. Reba ko yafashe umwanya wo kwandika ngo dore amategeko. Rero Yesu aguha umugisha mwinshi cyane. Yesu aguha umugisha, mwene Data. Yesu aguha umugisha. Aranditse rero ngo amategeko ane navuga ukuntu ukwiriye kwitwara ku Mana. Ntuyibangikanye, ntuyiharike, ntugire ikindi kintu kiba hagati yawe n'Imana yakuvanye muri Egiputa n'amaboko akomeye. Ntubikore. Niba byarabayeho, sezerera izo nshoreke, ibyo byaha, izo kamere zagiye ziba hagati yawe n'Imana, cyangwa se ibyo bintu byafashe umwanya.
Imana iguhe umugisha tubishyize ku ruhande. Ndizera ko ubuhoka kuri icyo kintu. Ubu rero tugeze mu yandi mategeko arebana n'imibanire yacu na mugenzi. Umutwe wa chapitre 21 na wise ngo abandi. Ijambo ryitwa abandi rikunda kunzaho nigisha hano. Abandi. Ngendereye guhugura abizirikana bo bonyine. Ababaho badatekereza ngo les autres. Abandi se. Undi se. Mugenzi wanjye se. Undi se. Rero ntabwo bitangiriye kuri twe. Byahereye Imana imanukitse mu bwoko bwa ikiza mu mategeko yabahaye. Yarabwiye ngo fitize attention. Yesu rero yaje kubihamya abwira abafarisayo batamwemeraga. Ariho arabwira batamwemeraga biyita abantu b'Imana. Baramwegere bati tubwira amategeko, tubwira itegeko riruta yandi Yesu ata. Irya mbere niri. Kunda uwiteka umuramye ubishyiraho umutima wawe wose ubishyiraho imbaraga zawe zose ubishyiraho ubwenge bwawe bwose ubishyiraho ubishyire ku mutima gukunda uwiteka ti hari nirindi bingana gukunda mugenzi wawe nkuko wikundaga kunda mugenzi wawe noneho arangije arasobanura ati ayo mategeko abiri burya ndi mategeko yose muzabona muri bibiliya kuva mu itangiriro kugera muri apokalipsi ibintu byose byuririraho uzasanga ibyaha tugira ari byo ducumura ku mana ntitwayikunze twikunze kubera kwikunda twayigiye kuri uzasanga ibyaha tugira ari uko kuko tutayikunda twananiwe gukunda abandi tukikunda tukibagirwa uburenganzira bw'abandi kandi uburenganzira bwawe uzabushobozwa no kunubaha Imana y'uri umukristo bien sûr noneho uri umukristo kubaha Imana bizaguha kumenya undi ukugenda ubohoka nibwo uzamenya agaciro kundi kandi ubwo uko waguka niko Imana izaguha ukukura uva kuri wowe uri umwana muto mu gakiza uri n'umuntu umwe niko kuri ugashaka Imana ikakwigisha umugabo wawe cyangwa ikakwigisha umugore ko nawe nundi niko Imana ikwagurika guha umuryango abantu niho ibikubwira iti sabandi abandi se niho igenda itujyana mu kazi noneho duhura n'abantu we ikakwigisha iti yegura nkunda ariko naguteretse mu bantu abandi se niho itubwira iti ni mubu mucyo ni bumunyu ihangane mu bandi idutereka mu bandi nkuko yashyize badaniyeli babironi idushyirayo nta nubwo ivuga yuko bagomba kuba bubaha Imana niho igenda yagura responsabilité ikazaguha gutegeka ikigo je sais pas wenda ni ikigo cy'abantu 10 cyangwa ni cy'abantu 100 cyangwa ariko utari wamenye Imana byakugora kubanira abandi noneho nkatwe duhurira mu nzu y'Imana itegeko ryitwa ngo wikwizirikana wowe mu byukora abandi se urashaka ko bakugira bacye abandi se urashaka ko amategeko y'Imana nagera kuri wowe ahindukara mbese akore kuri kanaka ko nibikugera kuri wowe dukati abandi se mwene data duhinduke chapitre 21 yo mukuva irashaka kuvuga ngo abandi se abandi urabibuka ariko ndashaka kukubwira Yesu muri chapitre yatweretse iya 20 na 20 cyangwa 20 na 21 ntibishoboka kubanira abandi biratugora kuko umubano wacu na Yehova n'Uwiteka nandiho n'Imana wapfuye iyi Imana itari ku isonga iyi Imana itari hejuru mu mubano wacu nayo kubanira undi biratugora kwibuka kundi nawe afite uburenganzira biratugora aho ni hahandi havuga ngo emwa jewe kuko burya bipfiriye ko no mu mubano wawe n'Uwiteka ntibihagaze neza muri iyo minsi mwene data nzi neza gusobanukiwe ni wumva utacyumva uwo mwashakanye ni wumva utacyumva abo mwakoranaga kandi basanzwe ari abanyabyaho wabibonaga ni wumva utakihanganiye abantu muhura umuturanyi wasakuje wagi subira ku mubano wawe n'Uwiteka akubwire ntabwo dushobora kubana n'abantu tutazi kubana n'Imana Yesu ashimwe rero bibaho ko tuva muri Egiputa twavanyeyo kagewe jewe bampiki jewe bankonsidere jewe banyumve jewe nduyu ariko jewe iyo bigeza ntushobora kubanira abandi neza kuko
wowe uri kwisonga wowe ni wowe bene data mu izina rya Yesu nicyo rero chapitre ya 20 tugana ku ya 21 niki tubwira abandi Yesu ashimwe cyane niki kintu rero Imana yatweretse muri chapitre 21 aratangira tubwira umugurano umuslave esclave umugurano imbata na Paulo yaje kubivugaho mu Befeso no mu Bakorosayi imbata tuzibanire duti uziko hari droit hari uburenganzira hari rights zijyanye n'imbata tekereza ku Imana yo mwijuru yibutse imbata bande abatarabohoka abanyabyaha Yesu ashimwe cyane n'abanyabyaha batarabohoka bagirire neza kuko wowe nanjye turi ba representant b'Imana turi ba representant b'Imana ku isi nitwebwe abantu ntibazi Imana bazi twebwe so uwo mugurano uwo muntu waje umusuhuke akabiwanyu uwo muntu ntabwo aza amategeko y'Imana azayamenyera kuri wowe nimwibaze ko Imana yafashe umwanya wo kutubwira n'abagurano ngo itondere iby'umukorera itondere iby'umukorera bene data hari giye bisibyo ngibyo nabande bene wacu batari bakizwa tukavuga ngo twarakirijwe nibagende hari giye biba abakozi bo mu rugo hari giye biba bene wanyu pa bene wanyu abo mukorana mu kazi uvuga ngo nabanyabyaha nibage bagenda no hari Imana mwijuru ivuga ngo hari uburyo ugomba kumubanira kandi azamenya Imana binyuze muri wowe Yesu ashimwe ni mu bisoma muraza kubona Imana abo bantu yarabitayeho ikindi tubona nuko Imana yahagurukiye kuvuga ngo aho ikosa ryabaye hose rikosorwe muziko tuba mu buzima umuntu agukandagiraho agacaho umuntu arakwiba mukazongera mu gahura umuntu arabeshya mukazongera mu gahura cyangwa se waba uri inkwakuzi mugacinzira ukubiri ngo kuko tubaho si ibyo ngibyo Imana yo iravuga ngo mwibuke ko mumpagarariye byose bitangirana mwibuke ko mwavuye muri Egiputa mwibuka ahantu nabavanye murabanje mvugira muri mwe mpagaze muri mwe Imana irashaka ahantu ukuri la justice aya mategeko arerekana ubutabera bw'Imana Imana ibabara buri muntu wese irashaka yuko ibintu biringanira ku muntu wese kandi burya izagenda ireba nange nkongereho igi ukumenya byinshi uko hishurirwa Imana naye amategeko ubu ngubuse ntaje imbere yanyu nti mugiye kuyasobanukirwa izakubaza byinshi izakubwira ngo kuki uhora wizirikana niba wanarenganye wacecetse nkazakurenganura Imana izabivuga ikindi aba bapagani cyangwa abatari bahishurwa cyangwa aba bagurano hari ikintu kimwe gikomeye kibaho numva nshaka gusobanura dushobora gukora mu kazi tubana n'abatizera Yesu ashimwe ariko noneho hari ahandi hakomeye nuko hari abantu baba barashatse abantu batizera hari abantu bizera bashaka batizera icyo ni kimwe reka mbabwira ahandi hari abantu bavuga ko bakijijwe ko bizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza batarigeze bamwizera babeshya none ukazasanga uwo mugabo abana n'umugore ubeshya ko akijijwe adakijijwe ugasanga uwo mugore abana n'umugabo ubeshya ko akijijwe adakijijwe mukuri akwiriye kumenya ko abana n'umupagani uzi ko aya mategeko abireba ni wowe we wamenye byinshi ubaswa byinshi wa mugabo we niba ari wowe ukijijwe kurusha umugore wawe Imana irakureba kubanira uwo muntu ntabwo kwirirwa umwereka ko ari umupagani sibyo bimukiza vice versa n'umugore kwereka umugabo ko ari umupagani sibyo bimukiza ari umwe n'undi no Imana ni juste idutegerejeho kuvuga ngo ni muhumure nuwo w'imbata nuwo ngutarabohoka ntegereza yuko agira uburenganzira bwe hari Imana rero itabara abantu bameze baryo aho ukora muri abo bantu batari bizera uwo mwashakanye atari yizera aho wiga mu batari bizera ibuka ko hari Imana izi neza uko yabigenza kandi mukabana
Yes, ashim. Nongere mbibutse ntabwo Imana ivuga ngo hambira utwa ngo kubera yuko ngo ukora ngo ahantu batizera ngo urabona ndagira ngo nkubwire niba ukora ahantu batizera bakaba bakubwira kwiba bakaba bakubwira kwica aho ngaho uzavuka mubwira Imana uti nyemerera ngende kandi tubabwiye ukuri Yesu ashimwe cyane ariko ntuzahave aharaho ni wowe uzamurikira umwe babiri batatu bahari Imana ni kubohora ikakubwira ngo genda fine ariko kandi yari wowe washatse uriyo uriyo Imana ishimwe cyane hanyuma noneho rero Imana itweretse uko iri juste kuburyo ishaka ko turiha mwumvise inkuru y'indogobe indogo nakubwobo umuntu wacukuye umwobo bene data munyumvire umuntu wacukuye umwobo ngo noneho inkikazi kagwamo cyangwa indogo bikazavgwamo bishatse kuvuga iki ngo niba yawucukuye yitonde ibiguyemo abibazwe kuko numwobo we niwe wabikoze murumva ukuntu Imana iri juste Benedata murumva ku Imana iheraho ikibazo cyahereye haleluya ese murumva yuko Imana itareba la surface ese murumva impamvu dukeneye abacamanza beza icyampa ngo Imana izana abacamanza icyampa ngo Imana izana abajyanama buzuye umwuka wera Bene data n'ucurubanza rwa Beneso n'ucurubanza rwa babiri bahanganye byumenya ngo Imana ntireba ala surface Imana yo ntireba ibyabaye abantu bareba ntireba nkuko abantu bareba Imana iheraho bihera Imana ireba intandaro Imana ireba icyabaye niyo mpamvu urubanza burya n'urw'Imana tekereza inka iguye mu mwobo indogo biguye mu mwobo hari imana mwijuru ivuze iti niyo ndayizi niyo jyewe sindeba ko yaguye mu mwobo ndeba gahinda kanyirayo nkareba inka yabiguyemo ariko ndarenga nkareba umuntu wacukuye uwo mwobo niba uwo mwobo atarigeze aba responsable ngo atekereze ko hari icyo cyuho hari undu uzakigwamo mwene data hishurirwa haleluya renga umwobo ngo umwobo utarapfundikiwe mwabyumvise icyuho icyuho we wateje ikibazo wateje ukigaramira abandi bakakigwamo ndetse bakahahombera ariko ijuru rizi neza ko ibyo bintu byazanywe nawe icyuho niyo mpamvu ngo Imana yije igacurubanza iheraho byahereye iheraho byahereye ikavuga iti no bijya kuba hari umwobo tari kubundi ko mureba inka yapfuye ko mureba indogobe kuki mudashaka kubona wowe ajya kukora nta upfundikire yibazaga iki oh haleluya bene data mba niga Imana nawe iga Imana urumva Imana yacu kwijije ibintu Imana icurubanza iteka ivuze iti icyuho ibyuho byaje biti Ese ubundi hagombaga kuba hakozwe iki Imana ishimwe cyane Yesu ahabwa icyubahiro donc ngo ntibiza uwo muntu arestitue habeho justice niyo mpamvu buriya abantu niyo tunani urubanza rw'ibigaragara muzi ko Imana yo mu mwuka Yesu yazanye umwuka itegeko ry'umwuka mwisi y'umwuka Imana yibirebo mwisi y'umwuka Imana ihemba abantu mu byakozwe mwisi y'umwuka Imana ihana icyaha cyabaye mu isi y'umwuka. Imana yinjira mu mwuka. Ikavuga iti hanze murabona ibi ariko nge ndabona aho byahereye. Mwene data. Ibi ngibi bikwigisha rero. Hari n'ahantu bavuze ngo gusiga ibintu nkana. Ngo ukurekera ibintu aho ngaho umuntu yabigendereye. Ikintu wagendereye cyo kiragatsindwa n'Imana. Imana ikurinda icyaha cy'ikitumanana. Imani ikurinde gusiga icyuho imbere y'abantu gusiga imitego imbere y'abantu ubiza ubishaka wabibaza Bene data cyo cyane nk'uburozi ni nk'uburozi gutega umuntu ikibazo gutega umuntu icyaha gutega umuntu igico ubiza ubishaka wabibaze ibyo bintu Imana iguhishurire ubikizwe ubikizwe Imana rero yarebaga ibyo bintu byose hara kandi nasomye Harakandi kavugaga ngo
harakandi kantu nasomye reka ne kubitindaho urumva ngo inka y'umuntu niyici yundi agapfa yayishe bayigure bagabane ibiguzi byayo kandi n'intumbi nayo bayigabane cyangwa nibimenyekana yuko iyo nka yari isanzwe yica nyirayo ntayirinde voilà nibimenyekana ko iyo nka yari isanzwe yica nyirayo akabazi ko iyo nka yica ntayirinde nimwumva aho Imana igeze icurubanza Benedata murabyumva ko Imana yireba ngo ikibazo wari usanzwe uziko kiriho wari usanzwe uziko icyo kibazo gihari kandi wari uzi neza ko gishobora guteza kaga kenshi Beneza tamurabyibaza aho Imana igeza Imana data wa twese tubabarire icyuzi gikemure icyo ushoboye gitunganye witega bene so ibyuho witega abantu ibibazo byawe kemura ibibazo uko bikugezeho tunganya ibintu uko bikugezeho hato undataza kabigwamo hato undataza kabigwamo nibyo Imana ishatse kuvuga niba nyirayo yarabizi kuyo nka yica akaba atarabivuze akaba atarabikira arashaka ko abantu babifindura bati abantu baravana ibyabo mu nzira bate batabibwiwe Imana data wa twese ihabwe icyubahiro rero bantu b'Imana nibwira ko ari ibingiba amategeko rero nta nubwo ari yo guhana gusa ubyumve neza niyo mpamvu Uwiteka yavuze ngo no amategeko sayo kubahana nayo kuturinda nayo kutubwira ngo doraho unyura dore ibyo nanga dore ibyo nkunda bikubere umuyoboro bikubere kandi uburinzi amategeko ararinda burya amategeko ararinda ariko kandi muri Kristo dufite umushumba mwiza wayashoboye Yesu ntabwo yaje kuyavanaho yaje kuyakomeza muri yaje kuyasohoza yaje kudufasha kutica kutiba kudasambana kudatukana kutifuza kubaha ababyeyi yaje kudushoboza ibyo bintu yaje kuduha kubana neza na bene wacu afa bagenzi bacu cyangwa les voisins bagenzi bacu yaje kudufasha kuba sino nitwabishobora umwuka wa Kristo udushoboza kubana nabo ndumva rero Benedata ndangije niba rero umubano wawe n'Uwiteka utameze neza ntushobora gutunganya umubano wa mweneso kandi ntushobora gutunganya umubano n'uburyo n'ubuhamya bwawe muri komunote mu mudugudu kandi mu mudugudu ukwiye kuhaba uhagaze neza bivuye kuri wowe ubishaka kugira ngo Imana yawe yubahwe rero ibyo byose tubikora kubera ko Imana tuzirikana ko yatuvanye muri Egiputa Yesu ashime ndarangije rero ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo ushaka ko abandi bakugirira aba ari byo bakorera mwene dati cyampa ngo uyu munsi uhinduke vrema ushaka ko bagukunda kunda ushaka ko bagufasha fasha se nawe iyo bishoboye ushaka ko bagusengera sengera abandi ushaka ko bagusura haguruka nawe igihe ufite ubushobozi igira busura icyo ushaka ko abandi bagukorera icyo ushaka ko kikugeraho wowe ugikorera ndi ngo aho niho amategeko nibyahanuwe uko niko kuri ko amategeko nibyahanuwe icyo dushaka ko abandi badukorera natwe nitubikore tuzagubwa neza amategeko rero aroroshye cyane cyane ko iyo dufite Yesu turayashobora kandi tukajya mu mudugudu tukayubahisha twubahisha Imana tukayubaha twubahisha Imana tujye gusenga tujye gusengera iki kintu ngo Imana iguhe umwuka wo gukunda abandi Imana iguhe fungura amaso umenye ngo ngiye kwitaho abandi kuko Imana yitaho abandi ngiye kwitaho abandi kuko Imana yanyeretse ko ivaloriza undi arakomeye cyane mu maso y'Imana guhera uyu munsi iveho biba ibyiza mu bandi kandi ahuri solo umubare uhari bagirire neza batekereze tekereza abandi kugeza ko nuburi n'umuyobozi mu gihugu tekereza burya ufite bose utekereza abandi kandi nibigera guca imanza zitabera twigane Yesu jya wibaza bituruka he wica urubanza uhengama wica urubanza ureba la surface harabeshya cyane
harabeshye nicyo Yesu atubwiye curubanzwa ushaka kumenya uti Imana hari ibyo mpishwe hari ibyo ntamenya ariko uzi ibihishwe izabizana izabikwereka aho kugira ngo utire conclusion reka dusenge Imana idushoze kuyibanira neza kuyitaho duhindukire tubanire neza bagenzi bacu mwami Imana ishobora byose utwigishije agaciro kabene data utwigishe n'agaciro kabagurano utwigishije agaciro kabo tubana utweretse kuri Imana ishaka justice utweretse kuri Imana ishaka ko ubutabera bwubahirizwa buri muntu agahabwa icyo bamugomba mwami uri Imana itarenza amaso ku kibi uri Imana idakomera amashyi ikibi uri Imana itareba uruhande rumwe ngo wirengagize urundi uri Imana ireba impande zose uri Imana imenya ibihishwe bitamenyekana uri Imana izi kumenya ko inka yaguye mu mwobo kuko uwo mwobo hari wawucukuye mana turumiwe uri Imana izi kumenya inka yari isanzwe yica nyirayo ntayiteho uri Imana imenya umuntu witumye gukora nabi yabigambiriye uri Imana izi kureba mu mutima wo ukareba ibyo ngibyo mana turiho turaho twebwe ntitubize mana dufashe kuzirikana ko wowe ureba umutima ureba aho byabereye ureba icyabihagurukije ureba uko byagenze ariko ikiruta byose ibyo ngibyo n'urubanza rwawe urashaka ko dukundana ushaka ko mwami dukunda bene data ushaka ko twumva ko natwe ibyo dushaka ibyo mwami dukeneye n'undarabikeneye n'undarabishaka mana tubohore Omega Church yose ndayikuzaniye abakristo bose bakurikiriza inyigisho kuri audio cyangwa kuri YouTube ndabakwereka mana bafashe kuba abakristo baguhagararira mu miryango yawe mu kazi mu midugudu mu mashuri mu gihugu bavuyaje bahe kuba abantu bahagararira mwami ukuri kwawe Yesu ushimwe gukora ibirenze ibidusenga tugusaba ukora ibirenze umwuka wawe wirakomeze ahambure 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 ukuri kubohore abababarirana bababarirane mwami Imana ishobora byose abantu bajye baza mu rusengero cyangwa abapfukama imbere yawe biherereye amaboko y'abatariho urubanza amaboko y'abatariho amaraso amaboko y'abatariho ikimwaro mwami Imana ubareba ukabishimira kandi niba hari aho utatwishimira utagira uwo wishimira ubimwereke urakoze cyane mu izina rya Yesu Amen, amen, amen. Amasengesho meza nshuti z'umusaraba. Yesu abagira neza mwera imbuto aho muri mwera imbuto hirya no hino kugeza nuko mukundisha abantu uwiteka mu midugudu yanyu. Ni mu izina rya Yesu tubisabye nabyo twizeye. Amen.